Nangiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Model Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'Amaribaya, modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kuri subscribe, kuri na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Model Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muzuri video nabateguriye. Ngo komeza rero video naguteguriye modeli ziracyaza yamwe kuyindi kandi video ni uyu munsi uyu munsi zamba video ngira ati kora like ni bino video wayishimiye karaba tarakwa subscribe wayikora ngira kandi ngo byose turabyikorera.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV nkubwira ati byiza biracyaza na hejo umutsinde modern nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige